Muraho, mumeze neza? Uyu munsi nk'ibisanzwe twasubiye ku kibuga, twasubiye kwiga. Muri kuhabona ukuntu bimeze. Tugiye kwiga bya bindi byose bijyanye na moto. Dore mwarimu wacu, muri kumubona, ariteguye, agiye kuduha amasomo mashyashya. Watangira usuhuza abantu kugira ngo bamenye ko ari wowe wa nyawe. Murakoze, mwiriwe mwese baturage bavandimwe. Ni mwarimu wa moto. Ni byiza, tuba dushaka kugaragaza icyo twigira n'icyo twigisha, icyo byose bitumarira. Harya twihuse, amazina witwa nde, uherereye he? Nitwa Niyomugabo Valens, mperereye mu karere ka Kamonyi, mu murenge wa Runda, mu kagari ka Gihara. Okay. Harya watwibutsa ibice bijyanye no gutwara cyangwa se ibice bya moto twihuse, embrayage, feri, ubitwereka. Embrayage ni iyi ngiyi. Feri? Feri ijya mu kuguru kw'iburyo. Ni iyi ngiyi. Umuriro uba mu kuboko kw'iburyo. Uyu nguyu murabibona mwese. Iyi ni feri y'imbere. Vitesse iba mu kuboko, mu kuguru kw'ibumoso. Vitesse ubwo ni iyihe? Dore ni iyi ngiyi. Bavuga ngo vitesse kuyishyiramo ni gutya, kuyikuramo ni gutya. Okay. Ubwo twagiye noneho mu kizami cyo muri kona, ikizami cya kona twagiye. Okay, muri kubona ukuntu aca mu makona, biroroshye, biroroshye. Nawe ukeneye kubyiga wahita ubimenya, nawe ukeneye kubyiga wahita ubimenya. Hano umwarimu arabikwereka neza uko bikorwa. Akabona ukuntu ayigangika. Wow. Arasubiramo nanone. Ubwo nibwo iyo usubiyemo bwa kabiri uba utsinze ikizami cya kona. Arayigangika neza cyane. Wow, mwarimu, ndabona byoroshye. Biroroha, ntabwo bikomera. Ese abantu binanira bababwira iki? Bibananiza iki? Bibananiza kuba batize ngo bafate amasomo nyine uko bikwiye. Kandi ibi bintu byose biba bisaba twebwe dufashanye, n'uwo twigisha dufashe abyumve, yumve ko bishoboka, ubundi bimushoboke. Kabisa. Harya ubwo ikizami kitagikurikiraho ni ikihe? Circulation. Circulation. Twagiye. Noneho murabibona, ubu ngubu tugiye kureba ukuntu ikizami cya circulation kiba kimeze. Circulation, ukuntu ikizami cyayo kiba kimeze rero, nacyo ni ibintu biba bidasanzwe, ariko ikintu bisaba cyane ni ukubyitoza cyane. Nk'ubu ngubu urabona ko moto nta vitesse ifite, ni nabyo mwarimu buriya ari kuvuga, nta vitesse ifite, ufata embrayage, ukahita ushyiramo vitesse ya mbere, moto igakomeza igahinda, none ukayihereza akariro, moto ikahita igenda. Muri kubibona, buriya ari kugenda ashyizemo kabiri, agatatu, kane, gatanu. None muri kubona ririya kona riri haruguru, iyo utangiye gukata nibwo ushyiramo cya kinyoteri, ugakomeza ukuramo kabiri, wakongera kumanuka ugasubizamo za vitesse zose wakuyemo. Buriya vitesse zose azifitemo, ariko nk'uko abona ko bagiye kumuhagarika, aragenda azipangura mpaka asigaranyemo rimwe. Buriya umuhagarika aramuhagaritse, ati hagarara, afitemo rimwe, arongera amuhamagara ati ngwino, agahagarara, akongera akamuhamagara ati ngwino, agahagarara. Noneho iyo abwiye ngo manika amaboko, urabona ko amubwiye ngo uzamura amaboko kugira ngo, ariko nta vitesse irimo, ukuramo ya vitesse ya mbere wari ufitemo, ukarekura embrayage, ukafata ukahita umanika amaboko. Ukamubwira ati nta Circulation nayo iroroshye. Iroroha. Iroroha ni imibare urayibara bikoroha. Ibanga riba muri circulation ni iri. Ibanga riba muri circulation ni ukumva ko ubanza kumenya kubara. Ukabara amavitensi. Ukabara amavitensi iyo byashobotse niryo banga ubundi. Harya moto y'ikizami cyangwa se agesi igira vitensi zingahe? Igira vitensi 5 moto y'ikizami. Okay. Uhagarara ufitemo kangahe so? Uhagarara ufitemo vitensi imwe. Okay, twagiye ikindi kizami kiba gisigaye ari ikihe? Demarage. Demarage. Harya ubwo ikorera tuyikorera he? Twagiye. Yes guys, turakomeje nkuko bimeze rero twiteguye ibizame byose kubinyuramo. Bo ubu rero turi mu rugendo turi kugana aho tugiye gukorera demarage. Demarage ni ikizami gisoza ikizami, mbo nicyo kizami cya nyuma hahandi ukisoza bakahita baguhereza terebye, bakakubwira ati itahire muhungu wanjye cyangwa se mukobwa wanjye, utegereze iminsi mike uhite ujya ku irembo wishyure amafaranga maze urotire perime yawe. Ni ukuvuga ngo nicyo kizami cya nyuma. Iyo bakubwiye ko utsinze ahangaha uba wizeye ko ubonye perime. Ni ukuvuga ngo rero urabona ko tugeze ahantu haterera, ni ahantu haba hahanamye ku buryo uhagurutsa moto idasubiye inyuma cyangwa se itizungurije. Niko demarage ikorwa rero. Mbo buriya baramuhamagaye ashyizemo vitensi, baramuhagaritse, barongera bamuhamagara, baramuhagaritse, ongera uze, hagarara. Okay, abikoze neza cyane, abonye ukuntu abigenje. Uriya perime ubu yibonye rwose. Ubutaha. Ese ubonye gute ibintu bijyanye n'ibizami bya moto? Ibizami bya moto rero ndabona byoroshye rwose, iyo wabyize nta kintu biba bitwaye. Iyo wize ikinyabiziga ukakiga neza, ibizami bya moto nta kintu bitwaye, ubikora neza cyane. Urabona iyo ufashe circulation ukayikoresha vitesse 5, ikinyoteri ukagikoresha neza, umupolisi nta kintu yakuziza. Ukagenda ukahita ujya ku ikoni. Ikoni iyo urikasemo neza ukarikata nta kintu biba bitwaye, umupolisi aguha ibyangombwa. Demarage ukayigeraho ukaroba neza vitesi, ugahagarara neza, ugahaguruka neza, nta kintu biba bitwaye. Rero ubikora neza cyane, umupolisi akaguha ibyangombwa nta kintu yakuziza kabisa. Sawa, murakoze cyane. Sawa, murakoze nawe.